Niko mukecuru, ngo Tshisekedi yagukubise ashaka iki? Ngo ashaka igituba. Ngo igiki? Ngo igitubara, ariko nkari nashonje. Wakimuhaye se? Ubu se ndacyagiye amatubarisi. Bamwita John Ibrahim, akaba yambaye nimero 1000 mu mugongo. Bamwita Minani Rwema, akaba yambaye nimero itazwi mu mugongo. Bamwita Rukukuru Ruvuna Abataka, bakaba yambaye nimero 1000 mu mugongo. Bamwita Rukoko, akaba yambaye nimero 1 mu mugongo. Bamwita Rwabicece Rwabitekeri Ruvuna Abandi, akaba yambaye abakobwa babiri mu mugongo. Abakobwa babiri nibo yambaye. Ibyo bintu urimo kuzana muri match ni Kuvuga amazina y'abakinnyi. Bamwita Solange, akaba yambaye amakarisa 4 mu mutwe. Amakari. Bamwita John Ibrahim, akaba yambaye nimero 1000 mu mugongo. Bamwita Minani Rwema, akaba yambaye nimero itazwi mu mugongo. Bamwita Yakubu wapfuye akazuka, akaba azazuka ejo bundi, yambaye nimero 3700 mu mugongo. Bamwita Rwagafirita Rwagafirya, yambaye nimero 12 mu mugongo. Bashobora kuba bari kumwita uwo twicaranye, cyangwa akaba ari njyewe nkaba nambaye nimero 7 mu mugongo. Bamwita Inosa, akaba yambaye nimero 2 mu mugongo. Bamwita bigeze ino wajya ni waheje, akaba yambaye nimero 17 mu mugongo na metero 4. Bamwita Rukukuru Ruvuna Abataka, bakaba yambaye nimero 7 mu mugongo. Bamwita Rukako, akaba yambaye nimero 1 mu mugongo. Bamwita Rwabicece Rwabitekeri Ruvuna Abandi, akaba yambaye abakobwa babiri mu mugongo. Abakobwa babiri nibo yambaye. Ibyo bintu urimo kuzana muri match ni Kuvuga amazina y'abakinnyi. Bamwita Solange, akaba yambaye amakarisa 4 mu mutwe. Amakari biriya ibiri mu mugongo ni imibare, ntabwo ari amakariso. Amakariso bayambara hasi. Hasi ubundi turimo turarwana n'iki, turahembwa nani? Oya sha, wowe genda, ndabona kano kazi utagashoboye. Kumva ibintu urimo kuvangamo, wenda gatikorera rumura, wenda n'ubundi ubwo bwonko bwawe busa n'ubundi nk'ubwayobye buyoberejwe. Oya, rekeraho. Ndasha ndagakora jyenyine, tumuka ugende. Bamwita Rukako, akaba yambaye nimero 2 mu mugongo. Oya na zari nimero. Bamwita Rukako, akaba yambaye nimero 4 mu mugongo. Baranta wizimisha ibikote birabuze ibyambaye. Zawe baranta. Nawe waba udashaka kubyumva se, ko ndabikubwira ku mbaraga. Oya, ntabyo. Nimugoroba uri kumva? Nimugoroba. Va mu nzira we. Ubundi ibisaza by'iki gihe byabaye bike, n'iz'iki gihe zabaye cyiza. Reka. Have sha, have. Have ibiki? Oh my God. Have, tugende mugiri. Have sha. Hasi undi wasize ubundi agakuraho kumbara. Umva sha. Sanze muri kugira uti. Nyine njye kumubwira ibintu na oya, ariko. Sanze muri kugira uti. Umva sha. Hari akantu ngira ngo munyereke. Rimwe, kabiri, gatatu, minani ihite nkamenya. Bino uri gufata umuntu ufite amabere ukamuryamisha hasi, nawe ukajya hejuru ukagira ugacukura mukabinyigisha. Inzira amagarara. Twe ntabwo. Noneho fata aha ngaha, fata. Umva sha, fata aha nawe. Fata. Ibyo ngibyo mbikora nko Fata aha ngaha sha. Ibi twubaze. Nanjye mbigwaho. Nyine uragafata. Tugende, zamuka tugende mujye kunyigisha. Oya, turakwigishiriza, uragafata ukakarabeka, ukakarabeka. Imigozi mumufashe. Oya, akabanza kubwira ibyo gukaraba, ukakaraba, ukakaraba, noneho wisanze ameze ati yakira ari uhita winjiramo do. Arakarabika se n'umuntu ingoti kari wo? Wowe, ikindi ngira ngo mumbwire, kubona ukareba ukavuga ati uyu ni umukobwa, uyu ni umumama. Uri kureba ugasanga se turi abarimu. Oya, kuba ari abishaka, yabishatse, byakoshotse, byakuvuye. Yatunaye. Bimeze biki? Yewe. Uragafata ukagenda winjira mu Kizimbabwe ngo kwi, oya, ni rimwe gusa. Hari n'akandi kantu banyeretse. Wowe nawe. Bucya ikarita y'itaka, itaka gutya, itaka riba riri hejuru y'amazi, tuvuge ni mu Rwanda, mu Bwongereza, mu Busuwisi, mu Buyapani, hano ni muri Gabo. Cyangwa ni muri kisi. Mbwira ndangira. Wagira ngo ni mu Mukobwa. Burundi. Byakushutse, ariko bimeze bityo. Aka akandi kantu nzi ngo iyo yambaye isharuje ishurujipe ngo hari ngo ubwo biba byabyimbye, noneho ngo ukuntu bijya muri woke, ngo ubwo muri woke uri kuwumva nyine isirenge z'amagi. Urimo urazumva. Ubundi ubu urabona uyu musaza wari rwigisha rubaho rwehorere ngwino. Kirimo Twigira. kwigisha baneti. Kugendana n'imbwa. Imbwa se? Ahubwo njyewe kamubwire, nagendanye n'imbwa ingegera. Ahubwo uzagendana n'imbwa. Wowe nasanze. Umva rata, tukubwira akantu muzehe, nugenda ugasanga umukobwa Byakushumutse, ubwo mbishaka. Aratandaraje. Mbishaka. Ehe. Ukabona aratandaraje. Aha, rekeraho, nabyumviye, rekeraho sha. Se buriya iki gihe turangije kukibwira. Hasi ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Mva wa mugabo, umugabo urabona ibintu burimo nakuriza. Wahava sha, wahava wowe. Reba ibintu buri gukora, ubwo ibintu ninde wabiguhereye uburenganzira? Bwira umuntu wabiguhereye uburenganzira. Wahava sha, wahava. Ibintu wakoze buretse kandi uhamagara kuri riya bajya hehe? Ava amacinya, urashaka kunyica amacinya. Ubu uri sitaza ngo unyite, ntabwo nari kuguha ku neza ko uranyereye nacariranye. Cyitwa hano ngaha, tugende vuba, cyitwa hano ngaho, umvire mvira. Utaza. Njye ndi kumva narabaye. Ariko wari uzi ko nabi. Ajya aho wanze. Ubura akajyaho. Niko mukecuru, ngo Kisekedi yagukubise ashaka iki? Ngo ashaka igituba. Ngo igiki? Ngo igitubara, ariko hari nashonje. Wakimuhaye se? Ubu se ndacyagiye amatubarisi.